kandi ndanahonyaye ndanabantu benshi bagenda batuka bacuranzi ngo bacuranzi ntibakunze kuba stable akenshi ni mwebwe twebwe abakristo nibo batari stable pasteur kubera ko abapasteur nibo bashaka abacuranzi babwira abakristo ngo mushaka abacuranzi amakanisa menshi yambuye abacuranzi simbica ku ruhande ayo makuru urayafite simbica ku ruhande none abisubiramo amakanisa menshi aba mu madeni y'abacuranzi harabaza bajara ngo abacuranzi ngo bishira hejuru ngo ibiki nibashake bimanure ese mworirimba senti iparitse hariya iparitse kuri standi uzogenda ucurangura yo kubishobora uriya mukobwa iyo ndi kuri keyboard agatera indirimbo uba wumva uri sawa bitewe n'ukuntu atera amaki abayinjiramo abayinjira mu bintu biri imbere mu myaka iri imbere ngo azasheganye ibintu azayinjira imbere uzumva hagufungura ubwonko uzutera ukazumva karagenda hakuburoka nakuzi karagasiba karazana kimwe yo kumuramza ya kera ariko tutirengagije ku mwami w'igisirimba ari beya ako kantu kabisa beya ni umwami w'igisirimba beya komeza ndeke kukurogosha kandi sinakunda nganira n'umuntu utari mu mavuta ugomba kuba mu kirere ndimo habe n'umusobanuzi abagomba kuba ari mu mavuta y'umuntu wabwiriza uko ni ukuri kuzuye ndi n'umusobanuzi turi kuri degere imwe yambu mwese aho muherereye hose aho mutuye naho mupanze tubahaye salamu twizere ko muri amahoro twizere ko mumeze neza naho bitameze neza ibihe birahinduka Yesu niwe ufite umutozo w'ibihe hanyuma rero ni wa muhungu wanyu muhungu wo mu mibunda w'umunyamurenge nabasezeranije ko ntazabatenguha kandi nzabatumikira uyu munsi rero twabazaniye umustare umusore mwiza w'amasoso umucuranzi kawuhariwe azavuga ngo ni fundi stade ni umufundi wa senti si umufundi uzi uyikora ahubwo ni umufundi uzi uyicuranga ngo yonayifungura rero tutarajya kurereka tumuheze akanya atwibwire yibwire abadukurikiye Patrick tubwire urinde muri make ese kera ntiwari umvuze murakoze cyane ni wa muhungu wanyu w'umunyamurenge ntumva uyu munsi turavuga ikinyamurenge gikomeye cyane gusa kingora ariko ndakivuga mu izina rya Yesu ni ukuri nitwa Kavoma Patrick nk'uko mubizi ndi umusore ushima Imana nkaba umugabo w'umugore umwe n'umwana umwe w'umukobwa murakoze cyane nkaba ntuye muri Kenya Patrick uravuze ati ndi umugabo w'umugore umwe n'umwana umwe watubwira umurara wawe ukivuga neza mu kinyamurenge then ukaza no kutubwira iwanyu muri Kongo ni hehe kuko umunyamurenge wese afite aho yavuye muri Kongo nubwo duhuriye hano mu muhana wa Kenya murakoze cyane ndi Patrick wa Sadoki Kavoma akavoma kante ziryayo nako ziryayo akavoma aho biza kongora muri hangana kubera ko iryo zina ni rirerire cyane ariko ni rya sokuruza wacu mbese se wasokuru siwe sogokuruza yego nuwo nguwo rero niwe wuyu ndomuze kuruza mbese wakavoma ukaba umwishwa w'abaki kawo munyabyinshi umwishwa wabagorora babanyamushaka iwacu ruguru twadutuye ku ndondo ahantu mu mbeho cyane kiyo muri Kenya ahantu hitwa mu Rubarati uko abahazi hafi no kuri Ruhuha babahamenye Patrick ati uri umwishwa wabagorora ese
aya mafieri nza mbona ugira uyakura mu bagorora cyangwa ni mu banyabyinshi kuko ndatekereza ko nza numva bavuga ngo abanyabyinshi bagira mafieri nkumva bavuga ngo abagorora bagira mafieri aya mafieri nihe cyane ava. Okay, murakoze cyane. Icyo nzi cyo nta mafieri ngira. Ariko nza numva abanyabyinshi ariko ntabwo ari inzu yacu. Nza numva bari babagigi ngo ni ibintu byabo. Ariko jewe kemera umuntu w'amafieri kubera ko umuntu w'amafieri akenshi usanga ari abantu b'abasirimu bikoraho ugasanga bameze neza barakeye bambara neza nk'uko wambaye nibyimbeho ariko mbonye nkaniyinga mba nagerageje umurundi ngo uyumubwiye ngo uri smart ngo aza kugira ngo uyumboneje. Okay, Patrick, uyu munsi rero ndagira ngo tuganire ku bintu bijanye na music cyangwa se music. Kuko Patrick ni umucuranzi uzwi cyane ndetse unakunzwe muri iki gihe. Ndatekereza ko mu bacuranzi benshi cyangwa se abanyamurenge bakeya ndatekereza ko waza nko kuri nimero 23 aho ngaho uraza wenda kujustifia iyo statement yanje ariko ndagira ngo kubaze musique niki ha definition ya musique ngaho tu definisse musique utubwire icyarishyo. Okay, murakoze cyane. Ya musique bakoze definition yayo mu rurimi rw'igifaransa ariko nyine birasobanutse mu kinyarwanda iravuga ngo la musique c'est un art le combiné d'une manière agréable à l'oreille. À l'oreille. À l'oreille. Okay. Ça va. Nous bivuze ngo musique ni uruhurirane rw'amajwi atandukanye. Ariko kandi ngo aryoheye ugutwi. Cange se ntiyona kuryohera. Hari abataza baryoherwa yenda niyo na musique bitewe n'iki n'uburyo yakoreshejwe. Hari musique yoryoha. Indi nayo ikaba ari musique ariko kandi ntiryohere amatwi ariko niyo definition yayo. Arakoze cyane ati la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable ou désagréable à l'oreille. Nuvuga ngo abatumva igifaransa musique ni uruhurirane rw'amajwi kandi yanabisobanuye ishobora kukubihira cyangwa ikakuryohera. Ntabwo ari buri muziki wose wo kuryohera sina buri muziki wose wo kubihira. Hanyuma tutarinjira mu kiganiro nyirizina Patrick Ruguru niki wibuka wavuye ruguru mwana gute? Ya murakoze cyane. Ruguru navuga ko nta bikorwa nakoze yo yenda bigize bihambaye nari nkiri mutoya. Je pense nkuko abafaransa bakunze kubivuga navuye ruguru mfite imyaka hagati ya 11 cyangwa 10. Okay. 10 cyangwa 11 hagataho ngaho. Kubera ko navuye ndo mwana muto yacyana navuye yo njya kukiraro ngakamisha. Ntangiye kwiga gukama. Okay. Urumva rero nari muto nta bikorwa mbese kiri official nashoboraga gukora cumwuga. Okay, ofete ukiri umwana mutoya, eh? Ukiri umwana mutoya nizi activity wisangaga uri gukora cyane. Urabona ruguru twa hari gupiga kabumbu kibishana hakaba ibintu byo gukunda kuragira inka kuja kureba ibipfura hakaba ibintu byo gukina ibintu byo kwihishana. Nizihe game za ruguru wibuka kandi wakundaga kwisangamo? Urakoze cyane. Nkuko mubizi ruguru ntago habaga imikino myinshi y'imyigaraga imyidagaduro sorry nari ngiye kuvuga mandamano y'iki gihugu umuntu arimo kuja kuvuga ukavuga mandamano imyigaragambya y'imyidagaduro ntago yari myinshi ariko nkuko bivuze ndi umuntu wakundaga umupira cyane akabumbu avuze ngo uyu munsi ni kinyamurenge ugenda ufasha unyibutse kubera ko twaratakaye tumaze igihe mahanga nakinye umupira kandi imyaka myinshi mvuye na ruguru imyaka igera kuri 6 kina football cyane ndetse imyaka maze nyivuyemo niyo mikeye ya ariko ruguru nakundaga akabumbu cyane. Icya kabiri ndi umuntu wabaye monka cyane nakundaga gusuhura nkabiyo mu biraro natinze yo cyane niyo nakuriye rwose. Okay, tukiri kuri yo point ya kabumbu
wambwira utubumbu dutatu uzi mu kinyamurenge isorute cyangwa se aina tatu za kabumbu unayua kabumbu ngapi? Okay, nayua kabumbu tatu. Kubyaruguru ariko kubyaruguru mwivire yo ibyaruguru se ni kamwe nzi kamaguru kamaguru nyine nyine akabumbu hariho hariho baro ndagukopesha. Okay, nari nabyumvise bitandukanye. Okay, bitewe nyine nari ntekereje mu Rwanda kera amoko mbese imipira ariko numvise hariho habagaho balo hakabaho na kandi ngo nakaroki kabaga koroshe kari soft cyane kuburyo iho ari gakubitaho kagahita gashwanyu kameneka rero nayo moko abiri narinzi nta wundi mupira akibishana ntabwo umwe. Yes yes ndetse niko twahereye waruzi gushemba kabu kwa Patrick. Oya sinaze kugushemba ariko karakibishana niko twahere niko twakinye cyane karako nakagakondo mbese iwanyu naho bakaza bibana akabumbu washemba akakabumbu bakakakuyo cyane cyane usiko uziko twamaraga gukina tukaba dufite umuntu ugashinzwe kandi arakantu akabumbu ka ibishana ni ibishana ariko zataye agaciro ariko mukagira umuntu ushinzwe akabumbu umuntu ugashinzwe ukabika ibimatera byashaje ibihozo by'imirembe ariko tukagira umuntu ukazigama kakabikwa kubera ko mugihe katabikwaga harabakarebaga ijisho ese akaruki kambere mwaba mwaraguze mu ikipe yanyu ifaranga mwaba mwarazikuye. Okay reka nibuke mwagiye guseha ibigori twatangaga buri mwa buri mukinyi yatangaga ibigori bitanu ibigori bitanu. Yes noneho bya bigori tukagira abantu bakabihungura bakabishyira mu mufuka tukafata abasore babiri bakabijana mu isoko bakabigurisha ya mafaranga rero yavagamo tugahita tubatuma kabumbu uwo munsi twabatumaga kabumbu baragendaga bakakagura bagasanga turi ahantu hamwe twahuye tukagataha nuko mbese yabaga nka inauguration yo gutaha karoke ariko ikintu cyatubabazaga hari umunsi bakazanaga uwo munsi kakamene ko munsi ayayayayaya akaroke ni fake turakagaye nuko kwimba karakumbu kagito cyane ari irange rya karoke wibuka ya urumva kagiraga amabara menshi amarange sorry ariko ndibuka ako twakundaga gukoresha kara kibara ry'umutuku umutuku tugafiteho n'uruheri uruheri nyuma natwe twigeze kugura akaro ku munsi umwe tukagejeje kuri tele gucya ngo dukubita amatira atatu kaba karamenetse byarababazaga cyane byarababazaga cyane ndumva Patrick ibintu byaruguru urabizi unayo Kiswahili ya RDC Kiswahili ndiyo ngumu lakini igiswahili cyaruguru nicyo kigoye. Okay ariko cyahantu urakize cyahantu ndagerageza ehe urakoze cyane Patrick reka twinjire muri topic nyirizina twari tubabwiye ngo turaganira ku kintu kijanye na music cyangwa se music cyangwa se umuziki umuziki mu kinyamurenge hanyuma Patrick watangiye gucuranga ryari? Urumva njyewe natangiye kubyiga 2015 ariko gutangira gucuranga by'umwuga maze gusobanukirwa ko ari impano yanjye 2018 Uganda Kampala ya niho nashoboye kuba najya mu rusengero ngacuranga nkaba nabikora mbese nkaba no mucuranzi w'urusengero bakamfata. Okay, uravuze uti 2015 nibwo watangiye kwiga ibintu byanye no gucuranga. Nose ninde niki cyakwinspire cyane, niki cyagupusha, niki cyatumye uvuga ngo reka nige gucuranga. Ikintu cya mbere nsubiye inyuma gatoya kuva nkiri muri Kongo. Ndi umwana muto. Ngira abanko nabacuranze yacuranga gitari. None ahantu yajyaga kwiga ku mukongomani w'umufurero. Gitari yari yarishwe inkoko ariko ya nkoko akiga akayigira ukwezi ugatanga inkoko ukiga ukwezi kose ikidari cha solo niyo yigaga ni yanko yitwa Serugo. Noneho ujya muyomba kubera gukunda muziki buri gitondo nkamubwira ati ndaguherekeza bagacuranga nkaho nkicaraho ngaho ngategera kumva ndabikunze cyane ariko nari nkiri mutoya bampa gitari intoki ntizigere ku mirya yose
nkumva birambabaje naho nico gihe kabisa numvise ko nkunda music nawe yarabimbwiraga ati nukura nawe uziga gitari noneho rero maze kuba mukuru twimutse mu Rwanda niho nahise tangira gukora kuri keyboard papa yari pasta nonongera ukazi ya keyboard keyboard gataha mwacu ntangira nyine gukubagana ngiye nyine gusa kuri cent ariko cyagiye kubona umwarimu byari bigoye cyane byari bigoye umuntu nari nzi ni mima kuvuga ngo umugere ho ico gihe byari bihenze byari bisa ni nkuko uvuga ngo uragera kuri mbonyi none urebe ntureba ntubona ko ifaranga yaducireje ubundi twese abantu bose n'indimo mpora nabo tse ntimwagiye kwa mbonyi ati zo faranga ziri hejuru cyane nose nyine ntiwari wagiye kwa mbonyi kandi uri umunyamuziki ari ari umunyamuziki mugenzi wawe ya sinari nagiye ariko ntago ari impamvu z'amafaranga uko byahoranye ko weekend nyina nange mafite indi mirimo yanjye ariko kabisa twaramukurikiranye live kandi tumwifurije amahirwe mbonye afite ahageze urwego rwiza cyane kandi n'umugabo uca bugufi Patrick uriho uraganira neza cyane ndakubaza ikibazo kubijanye na Saint ni ukuvuga ngo hariho muzike ziratandukanye cyangwa se imicurangire hariho ama R&B hara country music harizo bita reggae hari ama seven hariho noneho ni gisirimba arico mu gikongomani niyo sakade yabo hakabaho slow hakabaho ama jazz hakabaho ama blues none se wewe muri zo njyana zose ni yihe wisangamo cyane murakoze cyane nkuko yenda benshi babizi ni njyewe ndo mucuranzi w'igisirimba nibindi turabicuranga ariko noneho haba hari ahantu washoye imbaraga cyane kubera ko dufite abacuranzi turimo kategori nyinshi hari aba jazz barahari n'aba blues gucyo nyine ariko noneho hari ikintu umenyekaniramo urabona nk'abari abacuranzi bambonye ntabwo ari abacuranzi ntibacuranga igisirimba ntibakigiyemo ariko kandi bonaga icuranga ntibagishoyemo imbaraga so twebwe nkanjye nyine kubita ndavuga ku giti cyanjye nico nashoyemo imbaraga cyane urumva injyana y'igisirimba niyo yamenyekanishije cyane turaza kugaruka aho hantu reka duse n'abasubiye inyuma gatoya ukirangiza kwiga klase urize uhajye wambwiye ngo mwarimu wawe ninde cyangwa wari debuliye gusa mwarimu mbese wa keyboard wakwigishije sente ari abantu benshi ngenda numva basa nk'abagize nk'abihagararaho njyewe biri mu mpano yanjye yego ariko impano iba ikeneye promoter cyangwa se umumenta umuntu uguha foundation menta umuntu uguha uko batangira ikintu kubera ko impano ubu byumva yego ariko muri pratique ntabwo ushobora kubikora vuba bisaba umuntu kwereka icyo bita formula bigira no mu masomo asanzwe muri physics ubwira umuntu ngo agusove ntabwo yakubwiraga response yaguhaga formule aguhaye formule ababirangije ese physics wakazishobora uko nico kintu niyo mpamvu na music washobora buriya music nayo ni hesabu ibamwe ama hesabu uzufata ngo p plus f plus x ngo iko wati kare kuri igihume fatri bira bya method algebraic n'ibiki narabishoboraga cyane muri mathematics ya rero na music nayo ni mathematics umuntu akweretse formule abaguhaye igisubizo abaguhaye umurongo uko bikorwa rero iyo formule ninde wayiguhaye mile ni umwana witwa Jalik Jalik abakasarana curangira muri prime Jalik hajya se umunyabyinshi yes ni umunyabyinshi ise n'umusaza witwa Rumumba n'abanyabyinshi babakabo twatubana inyamata niba umuntu wanyeretse aho hari 2015 2015 niba umuntu wanyeretse uko bafata rimwe kane gatanu gatandatu gutyo ni nka wanyeretse fondasiyo ndumva kera matematiki je muhaba rimwe kabiri kane gatanu gatandatu zigarura kuri kangahe
Okay, urakomeza. Icumi ntayibamo. Oya. Aya. Ngabanze tubwira yo maestro buyo muri ibyo kera kwa bacuranze barabyumvishe. Ehe. Umuziki ne no bufundi. Nika kurya haruguru hari kintu nibuka uko twacanaga umuriro. Bazanaga ibiti bibiri. Bitarimo amashanyarazi. Ugashira kamwe hano kandi ukagashiramo babyo. Babyita gute? Niba ari ubushingo. Ubushingo. Yes. No ugakaraga gute? Iyo acte yo kwatsa umuriro babyita gute? Nabze ta kwa rufundi. No bufundi. Ni maji. Malali. None bira bintu ushize mu bwenge busanzwe. Ibiti nk'ibi ndetse twa rudo tumeze nk'uto turi kureba hano. Ehe. Bakaduca twumye. Urukuri. None bagasiga nka kantu kakenge gutya. Ugakugeza havuyemo. Nime ira acte yo gukaraga niho hawita ngo nubufundi. Yes, kura konoga gutya. Kugeza havuyemo muriro. Birabyita babyita gushinga ubushingo urumva rero ndabitekereje ubundi ndaruda ariko uriya muriro wafagahe birabiti byabaga birimo esanse kuko ngo esanse namaso kuriya bazabanga ruguru gaha ba petrol cyane kuriya birabiti ni ibiti biba byaramejejwe n'ibitoro nanje ni nkuko ntekereje nuko waruvuze ngo abacuranze barabyumvishe muziki n'ubufundi hanyuma uvuze ngo duhe nk'indirimbo imwe runaka utubwire ngo iyi ni rimwe iyi ni kabiri tuvuge nka reka ndirimbo kamwe numara umbwire iyo matematika zo ni kuri njewe ni kuko mwamaze habi niyo bari indirimbo ntazi ukayiririmbuka ukarangiza ku gace mba numva kera amanota arimo uri inkuru iyo ni kangaha iyo ni rimwe ukora ibikomeye iyo ni gatanu kuramenye gute ko ari gatanu neza cyane tawagereranywa nawe tawageramwa iyo ni kane uko byose urabirenze gatanu nufuga ngo ni rimwe kane gatanu rimwe uko kera uwirangije yashize muri senti kuri abaracuranze benshi baza bigora akarurunga indirimbo ntizike amanote menshi ni zitatu uzi gukora skills ugakora skills yayo cyangwa passing code ariko amanote yayo ari principal mu mategeko aho kera numvise harimo amanote nkane cyangwa atatu yes uri inkuru ukora ibikomeye gatanu rimwe gatanu ntawagereranywa nawe ugasubira kuri rimwe ugasubira gatanu kuko byose urabirenze no kuvuga ngo muyandi majambo muzike ni matematike donc muzoza mvangura umuntu azi matematike umuntu wese w'umucuranzi ni mu matematisi aha Patrick ukimara kumenya bamaze kukwereka iyo formule uratangira uri debria ukora amarecherche yawe personnel ndashaka kugira ngo tujemo muri details yayo marecherche ariko ndagira ngo nkubaze nirihe kanisa wacuranzemwo bwa mbere aha then uze kumbwira na challenges cyangwa se imbogamizi wagize muri ugo ruse muri iyo kanisa wacuranzemwo bwa mbere murakoze cyane turi no kubanguka kubera ko muri Kenya umwanya waho uzugora time is money yes ariko ga sawa time is money ndakumvisha ko uravuga neza cyane ujuvi oya ye ndeke kurogora kandi sinza nkunda nganira n'umuntu utari mu mavuta ugomba kuba mu kirere ndimo hawe n'umusobanuzi abagomba kuba ari mu mavuta y'umuntu wabwiriza uko ni ukuri kuzuye ndi n'umusobanuzi twese turi kuri degree imwe urakoze cyane ikanisa nacuranze mu rya mbere ni Uganda ikanisa ryitwa Maranatha ry'umushumba Maisha Reverend Maisha naho nacuranze bwa mbere uragenda uravuga se waravuze ngo naje gushaka akazi cyangwa narababwiye ngo kandi narababwiye ngo ndumucuranzi w'umuhanga mumpakazi mbacurangire neza ndi stable mu ndirimbo ndi stable mu gisirimba muri seven nta kibazo kandi cyo gihe nari mfite nk'ihari itari nziza cyane nari nkeneye wari ukeneye ifeza n'izahabu wari ukeneye igishombo cyane noneho kandi nari mbizi buke ariko nahamaze imyaka ibiri iyo myaka
biramfasha. Duhere aho ngo turacyari ku mushahara. Waba wibuka makuta baguhemje bwa mbere mwarumvikanye se. No kwibagirwa. Twarumvikanye ariko nari mu vatayo bompa yose. Iyo uri mu butayu nayo make ntayo nari mfite. Mu butayu nikiziba kuri ya namaze. Zose ni ucafu. No kuvuga ngo iyo uri mu butayu ahataba amazi. Ubonye ikiziba ububonye. Ni maji safi, ni maji safi. Mwumvikana ngahe? Natangire ku mitwaro 10. Imitwaro 10. Imitwaro 10 uyikonvatinze mu manyakenya nangahe? Mu manyakenya n'ibihumbi 3,000. Ibihumbi 3. Kubera ko nimba igihumbi kivunje imitwaro 3. Urumva ibihumbi 2 imitwaro 6, 3 imitwaro 9. Urumva n'ibitwa ibihumbi 3,500 gutyo. Salaire ya mbere. Salaire mensuel. Mbese yari imitwaro 10. Watanze cya 10 muri yo salaire se? Iyo ya mbere. Ubukene nari mfite sinari gutekereza cya 10. Nari mfite ikibazo cya le kilote, le mainite, ibintu byinshi. Le kirato. Nari mfite ngo wari wakubise yesabune. Ariko se yesabu yaje kwinjira nabitewe n'amabezo wari ufite cyangwa yesabu yarasaguse. Ikibazo ukuntu yari make. Narayahembwaga akamahwana n'utudeni. Neza gutya. Wampaye umutwaro, wampaye imitwaro 2, wanyogoshesheje ukwezi kwashira ati yewe zafarangaga nakogosheshejemo zingarurire. Neza gutya ngo ba wishura amadeni umushahara ukaburarangiye. Kabura ni Smith. Kabura ni Smith. Ndasenga ndavata Imana. Ubutayu bukomeje kuba ubutayu nubwo mpancuranga ntakirahinduka. Hahandi uhura n'umucuranzi ariko ukabona n'umukene. Ndakomera. Buce banyongeramo imitwaro 2. Imitwaro 12. 12. Bagenda banyongeza navuye aho ngeze mu mitwaro 20. Ariko mu gihe cy'imyaka 2. Hanyuma tukira aho ngaho. Ni zihe challenge wahuye nazo mu baririmbyi? Urabona rimwe na rimwe nanje nzancuranga kubatari babizi. Hari igihe uri mu mavuta ugafata agasebeni keza ugakubita ugakubita, none umuririmbyi akamaza n'iyindi note. Sote turi muri F, akamaje muri G sharp kwanza ni hagufi, akaba yoja muri B cyangwa akaja muri C. Kandi akinjirana contretemps cyangwa se off beat. Icyo gihe ubyitwaramo gute? Uzawumva ari iki wakora? Okay, imbogamizi ziba muri mwoga wo gucuranga ni nyinshi. Ntanubwo turi bugaruke ngiye kubita mbivuga. Icya mbere, umucuranzi imbogamizi agira kuba ushobora guhembwa nabi. Urugendo tumazemo iminsi twaruhuremo n'ibintu bikomeye cyane, kandi ndanahonyaye ndanabantu benshi bagenda batuka abacuranzi ngo abacuranzi ntibakunze kuba stable. Akenshi ni mwebwe kwebwe abakristo nibo batari stable. Pasteur kwera kwa pasteur nibo bashaka abacuranzi, babwira abakristo ngo mushaka abacuranzi. Amakanisa menshi yambuye abacuranzi. Simbica ku ruhande. Ayo makuru urayafite? Simbica ku ruhande, none abisubiramo. Amakanisa menshi aba mu madeni y'abacuranzi. Iyo kera ni imbogamizi ya mbere kandi ikomeye. Kutishurwa neza. Bigatuma umucuranzi ava aha hantu agahindura icyicaro. Ahantu batagufashe neza, batuzuza ibyo mwavuganye, urahava. Kandi tunahakora neza wishimye. Yego. Kubera ko nabo iyo mwaje muba mwarakoranye agreement cyangwa se amasezerano. Iyo batayujuje kandi waje kugenda, akaba ariwe batunga urutoki ngo uramucuranzi ngo ntaza tuza ahantu. Ese mwebwe inshingano zanyu mwarazujuje nk'uko bisabwa? Okay, icyo narivuze ntabwo ari abapasiteri bose, kandi si n'abapasiteri komputeri. Wasanga umupasiteri hari amakanisa amwe, amakanisa aratandukanye. Aho nagiye ncuranga hari hamwe nagiye mpembwa na pasiteri ubwiwe, yifite ubushobozi bwiwe, tirirwa agora abakristo biwe, akaba yohemba umucuranzi. Abandi nabo ukasanga niza faranga zo gukoza. Icyo bita gukoza? Gukongoza. Mugende muce kwa runaka muza nifu isahani kwa runaka isa inkwi zo mu rubunga. Ugasanga kwa rukozo hatanze batanu, abandi batanu tibaripanga. Umucuranzi akagira ute akiyanura cyangwa nzohagwa.
Ayo wewe. Nawe siwe. A pastor nti banganya ubushobozi. Je okay naringiye kubavuga ariko reka ndeke. Hari pastor nzi bagira ubushobozi. Tiyo kwirwa tinda azama kubaza ngo sasha. Ukwezi kwashize? Kwashize pastor. Akamakora mfu. Muri costume. Tabyo kwirirwa ngo runaka ntarishura ngo urabawihanganye ngo narunaka oya rwose rero ese iyo batinze kubishura mwogira igereve igereve rise cyane jam jam abacuranzi benshi okay si bose haruzugira gutyo si wa handi bazaguhama ejo benshi bakunda kumpamagara ngo dushakire umucuranzi ngo wacu yaragiye ariko ntibakubwire yagiye cyatumye agenda yagiye gute ese mwarimo mubaniye neza rero bagende bafata abacuranze neza kandi baranabuze harabaze bajara ngo abacuranze ngo bishira hejuru ngo biki nibashake bimanure ese mworirimba senti paritse hariya iparitse kuri standi uzogenda ucurangura ibyo kubishobora bazabuba ni kimwe nuko mwobura umuvuga butumwa mwamutumiye akama abura akaburi giterane mutegereje nkasunzu mu giterane bakamabwira ngo yagaruke mu nzira cyangwa ngo ntakije hari uzore wa mwanya iyo tuje nko kugusenga hajya kubyoma nta mucuranzi nagiye umunsi umwe kukiriyo bampamaga nka saa 11 none reka nise ryarimo abantu nka 500 bose ko barareba gusa harya kubyoma tese abantu bibyoma kandi umudije waho nawe ngo yarafungaga agafunguza kamakajana nuko uvuga ngo kubera ko ataba yizeye ko abantu baza bose bazi byuma umutekano wabyo cyane agasiga afunze none dusanga nta DJ nta mucuranze ndaje ngo nze bama bankuru nka kujya ko babonye umwami umuntu uzupokeza impunzi #ser umwami nuko baranjanye ngo ngere harya nsanga ibyuma harafunze timushaka ngo umuntu wa numudi yakone cyangwa pasteli ngo bagire ucyataka agafunguzo no mu DJ uzukajana none biragenda uwa sentigara bonese ariko uwa mixer arabuze nambagira ati naje gatakaza ifite hano uburagi pita nicare nyuma aja kumafata tutuno rero abacuranzi muri make ntagara kwishira hejuru ariko nabantu bagaciro cyane amateranijo cyane kubera ko mwohagera mwese umucuranzi yakereza mukamuhamagara mukabona ko habaye ikibazo rero nubwo abacuranzi yenda nabo abenshi badashobotse mugende mubafate neza ibyo musabwa kuzuzwa mubyuzuze muzuzuze iyo ni bagamize ya mbere iyindi urashobora kuja ahantu ugasanga abantu niba imiririmbire y'abaririmbyi iri hasi bijyanye na capacity na level yawe yo gucuranga ugacuranga ibintu batumva yes kubera ko njewe nakuri kintego izi ngomba gucuranga bikambera umugisha nkabaho akampemba icyakabiri kahazamukira ngasanga hari korali iri hejuru ikurusha ubushobozi indusha ubushobozi bakantoza ibyo ntazi rero kugera mu rusengero ugasanga imiririmbire ko ari zabo ziracyari hasi n'imbogamizi ikomeye cyane kumucuranzi kubera ko umucuranzi nimba yaje ariko kandi gani niba hati kutabizi ya nabyo nibyo nabyo nibyo kubera ko nsanze mbarusha skills nko kubabivuga nijo ufite akazi ko kubatoza ngo bagusange bagere kuri level yawe ariko iyo nsanze bari hejuru yanjye nibo babagiye kunzamura aho narindi bagiye gufatira kuri ya standard banzamure kurundi rwego keneye kugeraho ni ukuvuga ngo umucuranzi mwiza akeneye umuririmbyi mwiza nibyo exactly ni ukuvuga ngo tuzanye okay mu baririmbyi b'abanyamurenge baririmba gospel ninde muririmbyi wemera mbwira nk'abaririmbyi batatu wemera cyane baririmba wemera uvuze mwisi yose se cyangwa muri Nairobi mwisi yose Okay nidushake duhere hano Nairobi. Hano Nairobi mbwira abantu batatu irwanda umbwire babiri no kwisumbwira umwe barindwe. Okay urakoze cyane. Ngiye ndahera nk'umurimbyi twabanye cyane. Muri Zion. Nari ntara umucuranzi ariko naramwemeraga nk'umuntu w'umuhanga cyane. Umuhungu witwa Ezron. Ezro wa muri True Promises. Ubu yanayivuye yabaye umuhanzi ku giti cyiwe. Yabaye umuhanzi ku giti cyiwe nawe yageze agira intambara ngo numunyabuntu. Nibyo ngibyo. Ese wowe ubuntu urabwemera? Ndabwemera cyane. Uri umunyabuntu? Nemera ubuntu bazogende bampagarike.
Okay, aha uwo ni uwa mbere Ezro. Yes. Aha uwa kabiri kubana nawe byangejeje ku rundi rwego. Okay. Rero uwa kabiri urumva ni benshi hano muri Kenya nemera bonke. Bonke uramwemera. Nawe ni umuntu wumva music cyane. Cyane. Hari nabandi benshi banifuza kubana nabo nko mu rusengero. Hari n'abakobwa bazi kuririmba. Uvuge muri rusange. Ya. Urabona hari umukobwa muri gisubizo witwa Bea. Ndamuzi. Ubaka Salan. Ndamuzi. Uriya mukobwa iyo ndi kuri keyboard agatera indirimbo. Uba wumva uri sawa. Bitewe n'ukuntu atera amaki abayinjiramo. Abayinjira mu bintu biri imbere mu myaka iri imbere. Uvuga ngo azasheganya ibintu. Azayinjira imbere. Uzumva hagufungura ubwonko. Ariko umuntu uzutera. Ukagamba karagenda hakuburoka nakuzi karagasiba karazana kimwe yo kumuramza yakera kandi ngo ruguru ari umucuranzi twavuganye ejo bundi ukora yarambwe ngo yakoze ama disketi cyane ngo ntibagira ngo F ngo F sharp cyangwa ngo ntaza cyangwa ibo ngo kwari kuvuga ngo ni mwenze mwede mwesisi gutyo ya reka wenda tureke kuja mu byo baririmbye cyane kuko ariko nawe ngo uri umuririmbye da. Okay, ni ntaracuranga kubera kubana n'umwe ne data Eslo. Niwe wanyigishe kuririmba. Ntabwo ngirijwe imwe neri nyene cy'umwimerere ku buryo bontora mu barimbye ngo nje muri talent. Ariko siyezi koseya. Duhe akapela kamwe dusangire na bakunzi ba Nguvu TV show. Aya masaha ko bigoye sindarya na lunch. Ariko ntacyo Narembaenda kanu kanga ndagushimi yomugambi ufitiye ubugingo bwanje ndagushima Yesu kunzi icho nikonda vuga hallelujah ariko imana ese ko arunjanye twari dutaramiye mu ijuru rya kane twari turenze rya rya fahoro no nawe twafati uko twari tubwiye twotasije next time no tuzoza na cent tuyinstale hano okay Patrick uri imbata ya transpose cyangwa amaki yose urayazi. Okay amakiyose ntabwo nyazi ariko harayunzi atari make ngewe nabivuga yenda kubabyumva cyane nkunda F sharp kandi ndayizi ngakunda C sharp ndayikoresha ngakunda G sharp ngakunda B zose urazizi izo inizo ngizi nukuvuga ngo umuririmbyi yafata iyo umuntu aririmbye muri G nto transpose uhita umukurikira bitamukurikira no yivamo gusa kubera ko ntoza note zose bitna na experience kubera ko ntabashaka gukora makosa. Okay hari gihe ashobora kurimbira muri G kumva ndestable cyane kuri B. Okay ngahita manuka yandirimo ngayicurangira muri B. Okay ariko ntihanabimenye ntihabimenya rwose ngo bumve ntabukiri wa mucuranze ngo oya ngo ta abanzegere busi agaruke nakuru agaruke Nairobi donke kugutora ki umuririmbye ahayose ukiri umwiga ntibyakubayeho yo cyane kagenda transpose igaheka sorry igaheka nkongera nkagaruka rya narinde tesemwe mwe mwombwira bari inyuma ngeze mugano wa mugabo fla wa mugabo wagira kubwoba ngo bararashe gucya mu ntamba ngo ariruka none asiga baba akazabamagatse mwe mwamundebera ndacaniruka ndacari aha Patrick turiho turagana ku musozo ndagira ngo kubaze kuri injyana y'igisirimba kuko gango niho washoye imbaraga undi munsi wenda tuzavuga kubya kuzindi njyana apana ngo kuko gango ngo niho ga washo oyaye kura bivuga nkaho wabyumvishe kaho kekeranye bishimange nibyo okay Patrick ninde muntu wemera mu gucuranga igisirimba hano muri Afrika ndetse no ku isi hose yo murakoze cyane icyo kibazo kigenda kigaruka usarire okay
aba dufite abacuranzi benshi bisirimba kandi bari mu rwego rwiza pe pe cyo gihe Imana yaragikoze mu bacuranzi b'abanyamurenge kera narabizumvaga ngo bari bakenye abacuranzi cyane kabantu bagiye babaza Burundi zahe wasangaga akarere kose gafite umucuranzi umwe kabacuranzi babiri cyangwa batatu kandi akarere urabe nka Kayole ngaba makanisarimo dora makanisarimo none ugasanga karimo abacuranzi batatu babameyele nyine bashora gucuranga kubera ko buriya nyine abantu benshi nabacuranze ariko sabacuranze koko sabacuranze ucuranze ubundi Imana idufashishe nuko yenda ngewe uko nene narabipanze ntibirakunda umuntu yajya kubyiga kiga ukazusoma amakaratasi kubera ko theory na practice bavuze ko ari mathematics kiga theory ukabije kuri practice warayisoma kazi ukora kuri keyboard buke ariko akazi kenshi kari mu gusoma bitewe n'uburyo senti ni akazi gakomeye cyane rero muri injyana yacu niko navuga muri kariyeri yacu igisirimba njyewe uko nakuze numvaga narinzi mbangutse kubera ko navaga aho twari dutuye Nyamata nkazi gikondo nje gutegera mbangutse tugatega ahantu iminota 40 na mukuru wanje ariko mukuru wanje we yarazaga gutarama yero muyumbe gusa no muririmbye noneho rero kaza njyewe nje gutegera gusa umuntu witwa mbangutse nahagera noneho konta curanga nkagira ubwo ukamata ibi bibaho uyu muntu ibintu bizokorwa kabikunda ariko kandi nkabati ibi ntibishoboka sinogera kuri urarwego nuko buce haza kuvumbuka beya uwitwa beya ubu ngubu ni docteur nkuko abantu benshi babizi docteur beya noneho rero mbangutse ico gihe yarahitinze cyane yari kuri 6 biteye ubwoba ariko nyuma muri imyaka yavuba asa nk'umuntu utabishoyemo imbaraga kandi suko ananiwe sini barakizi pe n'ubuyoga icuranga ariko beya impamvu uvuga ngo ubu ngubu ni nkawe umuntu mukuru mu gisirimba cyane dirazina njye wesenza ndirwanya nubundi niko nzamwita mwita doctor uzumwita doctor no muri telefone yanjye ni doctor be mbikwereke hano zana ture kanze nusanga taribyo kandi turavyereka abantu nusanga neza neza nusanga taribyo uzumwita ngo doctor be ya none se afite doctor muri musique no esari heko mubuzera ariko zira gukora kandi kande editinge oyaye konda gusiriveya oyo nokuri dore ngire handitse gute hano docteur be diabe dore ngiye kuri kamera zoominga turebe ko arivyo ukura libona kuri kamera yabonese impavu na msevinze gucya nuko nemeye nuko wemeye aremeye nukuvanga ngo ira doctor anti yafuye gusa ibintu bitatu nemerera be tutiriwe dutinda Bento azava kuri hit. Kandi why? Mwemerera ikintu cy'ambere, ikintu cyitwa confidence. Agira confidence irenza abandi bacuranze. Nimba hariho nabamurusha. I don't care. Cyange se cha wenda ntabuze. I never know. Ariko beya ni wa muntu ugira confidence ibyo akora abihagararaho. So I respect it kabisa kuri cyo kintu. Umuneke nakora agomba kugira confidence. Icakabiri beyagira setting iteye ubwo aza curanga amajwi ukazumva abana b'inyoni abana b'inyoni muri set icyo kintu naca ndakimwubahira kigomba kumuhesha iryo zina cha gatatu speed ya beya iba mu rundi rwego njyewe sindayigeraho kandi naje ngira speed yanjye ngiraho ngarukira kuri tempo ariko beya icyo kintu aracyari ku rundi rwego so rwose ibyo bintu ndabimwemerera muyandi magambo beya ni umwami w'umukunga aka gatatu nsize gatuma beya akomeza kuba kuri top beya ni umuvumbuzi biteye ubwoba ukwizi melody hafi ya zose ngahandwe hareka ka melody waba wibuka ugacurange tumukanwa twumve okay yasohoye melody nyinshi ariko hari akantu kantangaje kandi naragakunze cyane akunze no kwakoresha igihe kinini beyavumbuye nabacura umuntu ugakunda cyane ntuza referakado wikigari karakano kavuga ngo
para pa pararara pa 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 pararara pa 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 pararara ako kan nakabe nakabe hari nakandi zingo tererere tererere yagacuranze mu gisirimba ciwe citwa sibe nyine ni beye gisirimba citwa be pa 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 icyo gisirimba zubujyo cyakozwe ariko naje nari ngikunda nkibaruguru ukoza umva marira habe nubu hasinze uko nari numvise cyangwa amashahi ariko amashahi ese amashahi ni yabeya yabeya kabisa hari abantu hari umuntu wambwe ngo ni yamusabwa amashahi na yabeya aho nakira gisirimba kikindi kiza cyakunzwe ngo kira ngo habari njema inatembea ulimwengu ni cyabeya ni cyambangusi sinzi ariko narinzi ko ari cyabeya kugendana nawe Yesu ni cyande tararara ni cyabeya ni cyabeya nukuvanga bisirimba nyinshi byinshi byagiye bihitinga byiza ni bya mbere gutsinaho harakantu yacuranze karahitinga cyane kagera kuri kavuga ngo pa ba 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 pa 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 ba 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 pa pa ba ba pa ba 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 pa ba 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 iri ya munkambi refu no ibitenge uzubona gushya gusara mu kirere bango sana wenti yorosh changi base we indiyase nyivango purumbu pum purumbu pum kabisa ina ni yambangutse ni yambangutse habe ni yo nyumva nyicurange Bangladesh nyirayo ni yambangutse nashara katuna curanze uretse ko bakandi abacuranze barakanyiba barakakwabuye faranga narana kavuze nubushize akantu kwavuga ngo parababa pababa parababa pababa narige kwigana karakambangutse ndagahindura pararara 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 rararara nuko abacuranze mu Rwanda bakarya mifaranga aho tukana kumusozo ko numva twakomeza kuko Petero yaravuze ngo twoce ingano numva twoguma muri iki gitaramo kimeze neza hanyuma Patrick harahantu mwaba mwarahuriye na Beya wenda nabandi bacuranzi like nka musabwa mugahora ko mu gitaramo mwese muri nka batatu iyo performance yari imeze ite no icanyeretse ko ndi muri levonsis harahongeze njewe nakoze competition na musabwa na Beya mu gitaramo kimwe apane gitaramo igiterane kinini cyari mbarara ibyo be yarabize na musabwa bampe minota 5 baha be 5 baha musabwa 5 nido wabanjije musabwa niwe wabanje arabaga arasatura njaho ndasatura ukwanje nari nshoboye ariko cyo gena ndi mu mvuta menshi sabisirimba mwabonaga byo mu nkambi zo hanze irazana kivare yes nari ndi hejuru cyane no be yakurikiraho ariko be yagiyeho asoza yashize amamajwi kuva navarugu kandi yo muri sentiso ducuranga nubi sendi wazo ucuranga nawe bari yacuranga ariko umva nubu ayo majwi nubu ndacyayashaka babwire be yango ayo nyabo nazo mfashe ayo majwi yavugaga nk'abana binuma azo zanyereke tugiye ugara ku musozo Patrick okay yes. Apart from gucuranga yeah. Sibyo nakai kandi kaje gukora okay mu busanzwe Patrick abantu banzi ho umwoga wo gucuranga ariko nzi ibintu byinshi uko ndo umushoferi uyu munsi bavuze ngo nta kuri abacuranzi bikiri mu makanisa yose guhera mwiki ukageza rongaye dukuyeho kuriha abacuranzi mu makanisa keretse wenda muri boîte mutubare ukora iki wubaho gute no kambabwira ngo bamaze no tarama bisanzwe ngakora indi mirimo zituzi twinshi cyane kubera ko nje na hantu henshi nagiye ncuranga n'amakanisa menshi nagiye mvamo nagiye nanga gasuzuguru kubera ko ntabwo gucuranga sibyo bimbeshejeho hari umuntu wojiri yakama agira cyane azamuka ngo runaka ngo tumuhemukire ngo gucuranga tubiriganye none se ndiba guhemba okay barampemba ariko kandi batampembye ndumuyembe nsanzwe mu gitaramo fite ukundi kuntu mbayo okay na kae kazi wokora uravuze turi umushoferi uzi gutwara yewe nzi gutwara moto wokora iki motare ntabwo ari kuvuga ngo ugikora nabo koze igihe kitari gito wogo ngo abantu batiri ira speed yo kuri senti gawo ijana mu ibarabara uko abanzi barabizi imodoka imodoka nkeretse imodoka ntazi gutwara zira modoka za rukururana ziraza makamyo ariko zi modoka zindu tutwawishi twa taxi vatire twa noa twaki twara vafo zira modoka zose ndazitwara uko nukuri
wabyigiye he nabyize 2015 mu Rwanda kandi njye nizera modoka ya manuel so iyo ngeze muri automatique ni ubusa automatique nokuyobora imodoka ikoreshwa no kuguruka umwe umuriro na brake tigira na embrayage Emmanuel ifite vitesse uzugenda ugira gutya uva muri kabiri uja muri kane usubira haruja muri gatano amaguru birenge byombi hano ufite embrayage hano ufite feri hano ufite umuriro uko imodoka sinayirangije no kuyobora kurumva naho automatique ni automatique ni kuguru kumwe gusa ni ngukanda niko kwatsa sent ukitsa bit ugafata ya kompanye mba okay aha turasoje ngwino baze Patrick yego ndi cobera Alex Patrick umucuranzi nani nakwishimiye cyane n'inyuma umucuranzi uvuze kuhembwa nta kanisa nari muraje mu gucuranga ngo bareke guhemba nubwo baba barakwambuye mwarumvikanye ko bazaguhemba kubera ika abacuranzi ari abacuranzi bahembwa bafite umushahara uhoraho ariko bakaza babaheza amazi tibaheza abaririmbyi baririmbye cyo ni kibazo kimwe abacuranzi intokiri nizo zigira inyota seba kwamazi aje mu kanwa wakoresha umuhogo ntibamuha amazi cyo ni kimwe utekereza iki ko bahemba umucuranzi tibahemba umuririmbyi niyo bahembye umuririmbyi bagahemba umurida tibahemba wakira kandi bose bakenewe urakoze cyane iki kibazo uransekeje pastor none wabivuzeho biburundi ejo bundi hatese kucyiteratera ariko wakira ntahembe ntahembe wandi wateye agahembe hatese ibi bintu so buriganya burimo ico no subiza cyo biterwa ariko kandi tubafata umucuranzi ngo mugeranye na conducteur oye kuri abanyamurenge hafi ya bose bazi kuririmba urumva bwa bukenera ubwo umucuranzi ntabwo bungana n'ubwo ntabwo turesha n'abaririmbyi my friend ntabwo turesha n'abaririmbyi abaririmbyi ni barushati twebwe twobatoza so dutoza abakorari no barakwisha abakorari conducteur nushakwe tukazunakereza uzuzinduka kubera ko kera nibwo numvaga nk'umuntu uzi kuririmba ko kuri noheri wabigisha indirimbo akamaza kereje nyine ngo babone ngo runaka baguhamagare twebwe abaremeza hano muri Kenya baruzuye baruzuye uzuzinduka utera indirimbo no kuvuga ngo impamvu nuko abacuranzi aribo bakenewe cyane ndetse ga nubu abacuranzi ko turaza tuba benshi ariko mbere bari bahenze bari babuze cyane none rero kubera ubwa bukene bw'umucuranzi niko gaciro kiwe ko kuzamuka naho baririmbye igisubiza na gusubiza kimwe nuko baririmbye ni benshi uko turi hano habe na Alex yotera indirimbo wo uri umuririmbye naje ndacuranze bivuze ngo abanyamurenge hafi ya bose iyo mpano cyane bari foro cyane kuri iyo mpano imana ari bahaye mbese ntibo bahemba kwama basanga muri bakina mama bose basikurimba mwa pasteri nabarimbye beza cyane pere kuri revera muzehe revera yeredi azari indirimbo nziza indirimbo za wakovu nizo gushimisha n'umuhanga pe n'abandi n'abapasteri bandi tubana rero ntibobona umushahara ubapira habe natwe urasa umushahara namazi ni support ni ugushigikira babyita mu gifaransa ni motivation kukwankuraja kugira ngo ukore cyakintu neza ariko none se uko umuziki mfite n'urwego ndimo wogereranya n'ibihumbi 20 sindabibona sindabona uko bisa keretse mu banyakenya reka naje duso avanga Patrick garuka ugiye Patrick ariko ndahebye Patrick kandi yongeye kuduta mu kiganiro nkuko yataye Tresor unsizesha ako Patrick itu murakoze cyane turabashimiye abaduteza amatwi muri abantu beza buriya naje gusanga abantu ni ibintu biba mu bantu umuntu akeneye abantu kugira ngo abone ibintu rero mukomeze mufatanye natwe kandi natwe tuzagenda tubatumikira uyu munsi twari dufite umutumirwa wacu Patrick ndetse hajemo n'umunyamakuru wa Urubunga TV mwumvise ikibazo yabajije muze gukurikirana ikiganiro cyose harimo details kubijyanye n'abacuranzi
beya no no aho bazumvira ino ino aho bazumvira ino aho aho beya zumvira ino audio iki kiganiro SMG se audio itu takundi nyabaki nyine amazi adaho yamenetse akwiriye ariko sinzi birimo nugitegera nyine nibwo usomenye birimo murakoze cyane musabwe mu byare mugira bakwe n'abakazana mugira ibyo